Yesu Kristo ashimwe bene data abo tubana muri iyi Bible study kuri The Cure TV twongeye kubasuhuza tubifurije umugisha n'amahoro biva ku Mana. Uyu munsi tugiye kwiga igice cya gatatu cy'itangiriro. Reka dusenge, nitumara gusenga duhite dusoma hanyuma tubibutse ibibazo tuganiraho duhita dukomeza. Njyewe ni Pierre Celestin Uwiringiyimana na mwene data nitwa Viateur Mahirwe. Imana ishimwe. Ndakijijwe rwose. Imana ishimwe. Reka Viateur rero asenge hanyuma nanjye mpite nsoma. Turagushimiye data mu izina rya Yesu, tugushimiye kuri uru rukundo urera urakiranuka. Ibyo biduhamiriza kose ko ibyiringiro byacu bikwiye kuba muri wowe gusa. None aka kanya turagushimira kuko aduhaye ngo dutege amatwi twumve uvugana natwe mu ijambo ryawe. Niyo mpamvu tugusabye ngo uhwejeshe amaso yacu kugira ngo tubashe kureba no gusobanukirwa imirimo n'ibitangaza wandikishije. Ibyo bitwiringize kandi binatume dusohoza inshingano duhereza. Urakoze. Tubisabye Imana Data mu izina rya Yesu Kristo Umwami wacu. Amen. Bavandimwe, icyo twabateguza muri iki gice tugezemo ni igice kidasanzwe kubera yuko ibice bibiri dusoje ni ibice umuntu atarakora icyaha, aho Imana yaremye ibintu byose ari byiza. Ariko tugiye kubona noneho impinduka yabaye mu isi ndetse ikangiriza amateka y'ikiremwa muntu mu isi yose. Ubwo rero tugiye gutangira urugendo rutoroshye, bisaba kugira ngo mudukurikire neza kandi tunabaha n'ibyiringiro atari twe tubibaha, ahubwo ijambo ry'Imana ryo ribibaha. Ibi bice bibiri by'itangiriro dusoje, isi ari nziza nta kibi kirimo, byongera kugaruka mu bice bibiri bisoza ibyahishuwe, nanone isi yongera kuba nziza. Rero tugiye kureba itangiriro ry'uburyo Imana yatangiye kugirana amasezerano n'umuntu nyuma yo kugwa kwe, ifite urugendo rwo kongera kumugarura kuri bwa bwiza. Rero ndagira ngo dusome twese dutuje, dukurikire igice cya gatatu. Inzoka rero ahangaha yatangiye yosheva. Reka dusome. Inzoka yarushaga uburiganya inyamaswa zo mu ishyamba zose Uwiteka Imana yaremye. Ibaza uwo mugore iti, ni ukuri koko Imana yaravuze ati, ntimuzarye ku giti cyose cyo muri iyi ngobyi? Uwo mugore arayisubiza ati, imbuto z'ibiti byo muri iyi ngobyi twemererwa kuzirya, keretse imbuto z'igiti kiri hagati y'ingobyi nizi Imana yatubwiye iti, ntimuzazikoreho mutazapfa. Iyo nzoka ibwira umugore iti, gupfa ntimuzapfa, kuko Imana izi yuko ku munsi mwaziriyeho amaso yanyu azahweza mugahinduka nk'Imana mukamenya icyiza n'ikibi. Uwo mugore abonye yuko icyo giti gifite ibyo kurya byiza kandi ko ari ikigikundiro kandi ko ari cyo kwifuriza kumenyesha umuntu ubwenge, asoroma ku mbuto zacyo arazirya. Aho n'umugabo we wari kumwe nawe arazirya, amaso yabo bombi arahweza, bamenya yuko bambaye ubusa, badoda ibibabi by'imitini biremeramo ibicocero. Bumva imirindi y'Uwiteka Imana igendagenda muri ya ngobyi mu mafu ya nimunsi. Wa mugabo n'umugore we bihisha hagati y'ibiti byo muri iyo ngobyi amaso y'Uwiteka Imana. Uwiteka Imana yamagara uwo mugabo iramubaza iti, uri he? Arayisubiza ati, numvise imirindi yawe muri iyi ngobyi, ntinyishwa nuko nambaye ubusa ndihisha. Iramubaza iti, ninde wakubwiye ko wambaye ubusa? Wariye kuri cya giti nakubujije kuryaho? Uwo mugabo arayisubiza ati, umugore wampaye ngo tubane niwe wampaye ku mbuto z'icyo giti ndazirya. Uwiteka Imana ibaza uwo mugore iti, cyo wakoze icyo ni iki? Uwo mugore arayisubiza ati, inzoka yanshukashutse ndazirya. Uwiteka Imana ibwira iyo nzoka iti, kuko ukoze ibyo uri ikivume kirengeje amatungo yose n'inyamaswa zo mu ishyamba zose. Uzajya ugenda ukurura inda, uzajya urya umukungugu iminsi yose y'ubugingo bwawe. Nzashyira urwango hagati yawe n'uyu mugore no hagati y'urubyaro rwawe n'urwe, ruzagukomeretsa umutwe nawe uzarukomeretsa agatsinsino. Kandi Uwiteka Imana ibwira uwo mugore iti,
kugwiza nzagwiza cyane umubabaro wawe ufite inda uzajya ubyara ubabara abantu babara kwifuza kwawe kuzaherera ku mugabo wawe nawe azagutwara nadamira amubwira iti ubwo wumviye umugore wawe ukarya ku giti nakubujije kutazakiryaho uzaniye ubutaka kuvumwa iminsi yose yo kubaho kwawe uzajya urya ibibuvamo ugombye kubiruhira buzajya bukumerera imikeri n'imitovu nawe uzarya urya imboga zo mu murima gututubikana ko mu maso hawe niko kuzaguhesha umutsima urinde ugeze ubwo uzasubira mu butaka kuko arimo wavuye uri umukungugu mu mukungugu nimuzasubira uwo mugabo yita umugore we Eva kuko ari we nyina w'abafite ubugingo bose Uwiteka Imana iremera Adamu n'umugore we imyambaro y'impu irayibambika Uwiteka Imana iravuga iti dore uyu muntu ahindutse nk'imwe yo muri twe ku byo kumenya icyiza n'ikibi none hatarambura ukuboko agasoroma no ku giti cy'ubugingo akarya akarama iteka ryose nicyo cyatumye Uwiteka Imana imwirukana muri ya ngobyi muri Edeni kugira ngo ahinge ubutaka yavuyemo nuko yirukana uwo muntu kandi mu ruhande rw'iyo ngobyi iyo muri Edeni rwerekeye burasirazuba ishyiraho abakerubi n'inkota yakumuriro izenguruka impande zose ngo ibuze inzira ijya kuri cya giti cy'ubugingo ngiryo ijambo ry'Imana riboneka mu gice cya gatatu bavandimwe aha muribuka ibibazo mwene data kunze kudusubiriramo yego ikibazo cya mbere turibaza Imana igaragaye ite muri iki cyanditswe yego cyangwa se ndayahaye maranga kamere yayo yego hanyuma tukaza no kwibaza nimba hari abantu twabonyemo babashije kurespondinga gute ni gute bitwaye ku by'Imana yavuze cyangwa yakoze yego kandi kuri icyo kibazo cya mbere twibukiranye ko hari na B ivuga ngo Kristo okay ahishuka te kuri izi ndangakamere z'Imana mu isezerano rishya yego turi mu isezerano rya kera yego hanyuma tumaze kubona yuko tugomba kumenya uko aba bantu barespondinze cyangwa bakiriye uko bitwaye Imana yavuze yego binadusunikira kwibaza uko turi kwitwara twebwe abiki gihe abiki gihe yego turi kwitwara gute ni gute turi kwakira ibyo Imana iri kuvuga nibi biri kutwigisha iki biri kutwigisha iki hanyuma tugasoza tubonamo icyifuzo cyangwa se amashimwe amen uva ngo iyo tumaze kubona uburyo turi kurespondinga bitwereka uruhande duhagazemo amen turi kumvira Imana cyangwa turi gusuzugura iyo turi gusuzugura turihana tukanasaba umwami akadushoboza yego hanyuma iyo dusanga tunejejwe n'ibyo Imana yakoze turayishimira iteka kandi tuba tunananezerewe uretse ko hari aho dukura icyifuzo bitewe n'intege nke twibonyeho no kutumvira ariko ari naho dukura amashimwe kubwo umurimo Imana yakoze. Hanyuma aha ngaha rero iki gice cya gatatu ngira ngo mubonye ko nacyo tubaye nk'abashaka kukiganira neza twagishyira nko mu bice bitatu. Icya mbere twabona uburyo inzoka yoheje Eva. Tukabona nyine kugwa kwa muntu. Kabiri tukabona Imana ihana. Ihana uko kugwa kwa muntu. Judgment y'Imana. Hanyuma icya gatatu tukanabona Imana none ikura umuntu muri yangobyi ariko byose bigendanye na judgment. Yeah, ni nkaho hari ibice bibiri birimo uburyo inzoka yoheje uburyarya bw'inzoka mukoshya hanyuma kandi tukanabona n'uburyo Imana ya response cyangwa se uburyo Imana yahanye icyo cyaha cyangwa se kugwa kwa muntu turareba niba twabonamo n'ibindi byiringiro. Hanyuma reka tubanze turebe mwene data. Ese indangakamere z'Imana ziri kuboneka muri iki gice n'izihe? Tudatinze twihuse tunagaragaza uburyo iyi nzoka yashutse Eva. Ariko tubanze turebe mu gice cyose Imana iragaragara mite. Cyose cya gatatu. Yego, yego. Ikinyihutira cyane. Yego. Cyambere ni ukubona ko Imana iriho nyine Imana irera. Yego. Nibona gute? Uziko umuntu amaze gucumura amaze kugwa. Imana yakuye uwo muntu mu ngobyi ya Edeni. Yego. Ariko yarangiza ikaharindisha ngo irinde kwakwera kwayo.
Ego, ego. Murabyumva. Mwe mirongo ya nyuma isoso. Umuri yamaze kononeka. Ego. Ikabije. Ego. Ariko still Imana yo irera irakiranuka n'ibintu byayo yabikoze mu buryo bwera nyine. Yego. Ingobyi ni nayo yishyize set apart. Yego. Ariko irangije iraharinda nubwo hakorewe icyaha. Irinda amateka yayo, irinda kwera kwayo. Ishyiraho abakerubi umuntu. Umaze kwangirika. Ego. Imusize ku ruhande. Hano mabona kwera. Imana kwera kwayo. Kuyemerera kutabana n'ikintu cyose gitera ntabwo Imana yabana n'icyaha niyo mpamvu igihe cyose ukoze icyaha cyangwa se igihe cyose muri iki gice bigaragaye ko umuntu aguye ugarava mu kwera kwayo yego kwera kugume kuri piwa kwera kugume kutavanze n'icyaha yego ibyo birumvikana niyo mpamvu ariya muri ya 22 bibiliya yagaragaje Imana ibakura mwaho Yes. Ikindi kintu nabonye no gukiranuka kw'Imana. Yego. Nabonye cyaha kiba ariko Imana ntiyarebera. Mbona Imana ihana. Yego. Irahana rwose. Gukiranuka kwayo kujajinga cyangwa se guhana icyaha. Yes. Ikindi kintu nabonye. Ntabwo Imana ibirebera. Nyine ni Imana itabera. Nabonye ikintu nahagaje. Yego. Wibuka ko Imana yaremye umuntu kubw'urukundo rwayo. Yego ikamuha buri kimwe cyose yego ariko natangajwe n'ukuntu urukundo rwayo rudatuma ikora amakosa aha umuntu Imana iramukunda doko urukundo buretse izi buretse iki kintu tike tukitondera cyane n'ubwo ngo izi attributes z'Imana cyangwa se izi ndangakamere z'Imana ntabwo zigongana imwe ntabwo igonga indi kuba Imana ari urukundo ntago bikuye uko ari Imana itabera yanga icyaha ihana icyaha itakireka itagihanye nuvuga ngo rero ntabwo zigongana ngo bibe byatuma Imana ivuga ngo oh ubwo mukunda yego ni nagari byawe ni ngo ni ikigoryi cyanjye ngo reka kihagume oya uko biri kose umuntu amaze gukora icyaha urukundo Imana imukunda ntirwayikoresha amakosa ngo bitume imureka itamuhanye urukundo Imana imukunda ntirwatuma yirengagiza kwitabera Yego. Yego. Ariko biratworera ariko tubizanye kuri Kristo. Ngo bireta bibasimba. Turabibona mu gice n'ubundi cya gatatu. Yego. Mu byukuri wenda ntaraninjira kuri uriya murongo. Ubihuza ariko ndagira ngo tubihurize nkuko bivuze. Yego. Tubonye ko kuba Imana ari urukundo ntibikoresha amakosa ngo irebere ikibi. Yego. Kandi nanone ntibwirengagize kwera kwayo. Yego. Ibyo bivuze iki? Tubona Imana yarabigaragarije ku mwana wayo Yesu Kristo. Amen. Umuntu yakoze icyaha. Yego. Sibyo? Kandi yari yaje ari mu rukundo rw'Imana. Yego. Twibuke ko Imana irera iranakiranuka. Yego. Sibyo? Ubwo bivuze iki? Imana rero yagombaga guhana sinzi mpamvu nkoresha ngo yagombaga kandi yaranabikoze. Yego, yego. Yagombaga guhana icyaha. Numva ngo biri mu kuri kwayo biri mu gukiranuka kwayo guhana biri mu kwera kwayo kuba yarahanye cyane yego ikindi kandi nanone turebe uyu muntu nyine uri mu rukundo rw'Imana yarakeneye imbabazi kuko twongera no kubona ko ni Imana y'imbabazi igira neza ifite kugira neza kwinshi so icyabaye ko Imana rero ihana Yesu Yesu ni umwana wayo Imana ni umucamanza wera kandi ukiranuka kandi iyo mana ni nayo ikunda umuntu igakunda n'umwana wayo so yahisemo kumujyana mu rubanza ntabwo yadusize yatujyananye nawe ariko nuko Imana yashaka gucungura umuntu wabona imbabazi ariko kandi n'ubutabera bwayo nabwo ubutabera bwayo bugaragarire kuri Kristo amen nuvuga ngo ifata Kristo iramuhana guhanira icyaha cy'umuntu umuntu atahana imbabazi aho urumva ko nyine winjiye neza ariko reka tubanze noneho turebe uburyo ibyo bintu biboneka nk'igishushanyo kubera yuko muri iki gice cya gatatu bibiliya iragaragaza ibyo ngibyo uvuze uburyo Imana izahana umwana wayo cyangwa se izahana Kristo kugira ngo igaragarize ubutabera n'urukundo rwayo muri uwo ubutabera kwidakunda icyaha kandi kutakireka itagihanye urukundo kwikunda umunyabyaha kwitamureka buheriheri noneho rero ibyo ngibyo tubibone muri uyu murongo ariko reka tubanze duhere kuri judgment reka tubanze dusene n'abatangiye tubanze reka turebe n'ubuhe buriganye inzoka yakoresheje igira ngo ifatishe uyu mugore Eva icya mbere ndabona uriya murongo
w'ikibazo inzoka yabajije nkabubona mu buriganya bukomeye yabajije ngo ni ukuri ko ku Imana yaravuze iti ntimuzajye ku giti cyose cyo muri iyi ngobyi Imana niko yavuze urumva nawe urumva n'uburyo yatondetse iparagrafu yerekujijisha ni nka iri guhakana ukuri kw'Imana iri guhakana irangira bango n'ukuri koko n'ukuri koko Imana yaravuze ngo ntimuzarye ku giti cyose cyo muri iyi ngobyi urumva ikinyoma ubutrike donc yabanje no gukopeza Eva sibuzira gahisa subiza yabanje kumukopeza ni nko kuvuga ngo nsubiza iki yego kandi ibintu byo duhura nabyo mu buzima oh cyane cyane iyo satari ifata akagutera dauti kuby'Imana yavuze yego yabicyanditswe yego cyangwa se akikwinterpretera mu bwonko nabi ubundi buryo yego akakizana agoretse makantu gato kubyo utahita ubimenya ariko ashaka kugira ngo wowe usubize mu buryo washaka noneho reba uko Eva yasubije ngo iki hasome murongo wa kabiri uwo mugore arayisubiza ati ubwo ibi nibyo yavuze nyine yego imbuto z'ibiti byo muri iyi ngobyi twemererwa kuzirya sibyo keretse imbuto z'igiti kiri hagati y'ingobyi n'iz'Imana yatubwiye iti ntimuzazirye ntimuzazikoreho mutazapfa ariko hano nawe yasubije nawe yamaze byari byamaze kumucangamo yamaze umwanzi yari yamaze kumurasa yamaze kumurasa kubera yuko Imana ntago yababujije kukirya ariko ntago yababujije kugikoraho yego kuko reka tunyomoza aka kanyuma gato yasizemo yego ngo nimuzagikoreho mwibuka ko yabahaye inshingano yoba ngo muzabihingire munabirinde yego none se ni gute wakorera ibindi biti reka tubizane mu buzima busanzwe yego icyo ngicyo wakigeraho ukagisimbuka ntugikoreho kandi nacyo ugomba kugihingira ukanagikorera wagikorera gute utagikoze ahubwo niba ari niba bugomba gukataho kugomba kubikata ugomba kubikata iki Imana yakubujije n'ugusoroma imbuto ukagira gute ukazirye ariko kugikorera kugikoraho ugikorera ntago Imana yabimubujije bivuze ngo hari ubujye nyine satani na waturasa ariko tukamurwa kubera iki kuko tutitaye cyane ku cy'Imana yavuze ngo tugifate mu muzuro wacu ibi biragaragaza ko Eva ntabwo yitaye ku kintu Imana yavuze ntabwo Eva yatwaye yabikiye Dawidi araho yavuze ngo nabikiye ijambo ryawe mu mutima wanjye kugira ngo ntagucumuraho ntabwo Adamu na Eva babitse ngo babike rwose ijambo rya Kristo ijambo ry'Imana barimenye uko irivuze banaribika uko yarivuze babaye nk'abatwara ibice cyangwa nk'abataryitaho ntibarimenye uko Imana yarivuze bituma umwanzi aca muri uko kutamenya no kutazirikana ijambo ry'Imana arabayobye hanyuma mwumve umva uyu murongo wa kane ngo iyo nzoka ibwira uwo mugore iti gupfa ntimuzapfa ikinyoma ushatse kuvuga ko Imana yababeshye uyu ni se w'ibinyoma niko Yesu yavuze Imana yo yaravuze ngo nimukiryaho umunsi mwakireho no gupfa muzapfa none Satani inzoka ngo gupfa ntimuzapfa atangiye guhindura Imana inyabinyoma ibi turabibona n'iki gihe aho usanga umuntu yihandagaje agahaguruka akigisha ibintu bitandukanye n'uko Imana yo yagize gute yabivuze cyangwa yabyandikisha ngo nyine ngo bibiliya ngo ivuga gutya ngo ariko ngereka mbabwire ibi bintu turabibona ariko uje umenya ko wari umwanzi umuhagurukiyemo umenye ukuntu witwara imbere y'uwo muntu uri kukwigisha cyo gupfa ntimuzapfa iki ni ikinyoma nibuka regano ibi bintu Imana yabivuze muri cya gice twasomye cya kabiri wenda duhere ngo ku murongo wa 16 yego Uwiteka Imana iramutegeka iti ku giti cyose cyo muri iyo ngobyi ujye urya imbuto zacyo uko ushaka ariko igiti cy'ubwenge bumenyesha icyiza n'ikibi ntuzakiryeho kuko umunsi wakiriyeho no gupfa uzapfa urumva ko Iteka Imana yisigariza agent to obey hari Imana kubera ari umuremyi nk'uko twabibonye icyubahiro cyayo itagomba kugihunda itagomba ndetse no gusangira n'icyubahiro cyayo n'uwo yaremye igomba kumusigira ikintu kimufasha gukomeza kumvira umuremyi we iki giti rero nicyo cyari gifite uwo mumaro wo gukomeza gufasha uyu muntu kumvira umuremyi we
Satani ro kuza akahindura ngo mwebwe nimukiryaho ntimuzapfa. Kandi na Eva nawe kuvuga ngo yatubujije no kugikoraho. Ubwo ni uburiganya. Rero Satani bwa mbere yaravuze ngo ni ukuri koko Imana yaravuze ngo ntimugakore kuri iki giti nimukagiye ku giti cyose hano. Iyi mirabeshya iragoreka ijambo ry'Imana. Donc urumva Satani abitangiye wagira ngo ni bito. Yego. Abanza kumwibutsa isezerano Imana yatanze ariko ashyiramo akanya aragoreka reka twite gato akanyuma twavuga ngo ni gato yumva Eva nawe yatangiye gufatwa ntashikamye mu ijambo aba aragikujije ntimuzapfa aba avuguruje Imana direct none avuguruje Imana umva ukuntu none yese akiremereza kurushaho aravuze ku murongo wa kane ubwo so tugeze ku murongo wa gatanu kuko Imana izi ngo kuko Imana izi yuko ku munsi mwakiri mwaziriye amaso yanyu azahweza amaso yanyu azahweza mugahindurwa nk'Imana mukamenya ikiza n'icyo hano ashyizemo ikinyoma amaso kuba azahweza nibyo kuba bazamenya ikiza n'ikibi nibyo ariko ashyizemo ikinyoma ngo muzahinduka Imana. Nuvuga ngo Satani akubwira ibintu kuburyo ashobora kukubwira interuro eshatu ukumva ebyiri muri zo zirasa n'ukuri. Ariko iya gatatu kabihishemo iki? Uburozi. Uburozi bukurimbura. Umva mama mvuze ngo mu gicumuro cy'umunyabyaha ngo hahishemo umutego ategewemo. Satani nawe mu magambo akubwira haba hahishemo umutego wo kukurimbura. Yego. Ikinyoma ni kibi. Ikinyoma ni kibi cyane. Nuvuga ku murongo wa gatandatu ngo uwo mugore abonye yuko icyo giti gifite ibyo kurya byiza kandi ko ari ikigikundiro kandi ko ari cyo kwifuriza kumenya umuntu ubwenge kumenyesha umuntu ubwenge asoroma imbuto zacyo arazirya ahaho n'umugabo we wari kumwe nawe nawe arazirya hano ngo uwo mugore abonye ko birababaje kuko yizeye Satani ngo uwo mugore abo urumva nyuma yuko Satani amwigishije arabibonye ko arahishuriwe pe reba guhisha umuntu akaza hariya ngo yahishuriwe kandi ibintu yahishuriwe ari birwanya iki Imana none Satani aramwigishije ati ntimuzapfa ntabwo muzapfa rwose aravuguruza Imana ahubwo muzamera nkayo abakubisemo nakandi ati muzamenya ikiza n'ikibi umugore ati kandi koko ni Imana yavuze ko ari icyo kumenyesha ubwenge umuntu akamenya ikiza n'ikibi ati byo Satani ari kuvuga ni Imana yagize gute yarabivuze ati muzahinduka mumere nk'Imana ikinyoma kabutinde arangije umugore yizera ibyo bintu ngo uwo mugore abonye yuko icyo giti gifite ibyo kurya byiza mu by'ukuri yizeye ibyo Satani avuze kwa rukuri ubwo ahise ahakana ko iby'Imana yavuze ari iki ari ukuri ahinduye Imana umunyabinyoma yizeye Satani afashe se w'ibinyoma mugize umunyakuri se w'imicyo w'umunyakuri amuhinduye umunyabinyoma birababaje nyine n'ubundi Satani nubwo akora akwereka ko cyane nk'abantu bari muri suffering bafite umubabaro cyangwa bari mu bigeragezo hari ubugiye Satani akwereka ko agukunze kurusha Imana nicyo hano bakoreye nubwo batari muri suffering nge ntanze suffering kuko ariho hantu amajwi ya Satani ashobora kuboneka ari menshi akakongorera akakwereka ati Imana niba igukunda kuki tuma umara umwaka umeze gutya kandi hari abandi bameze gutya bakora gutya na gutya agatangira kukongorera kandi akagukomvenka mu bitekerezo dukwiye kwirinda aya majwi y'umwanzi kuko reba rezita yavuyemo uwo maze kubona ko ari iki gikundiro umva bararya nyine nyuma yo kurya umva ukuntu byagenda ngo amaso yabo ku murongo wa karindwi ngo amaso yabo bombi arahweza bamenya yuko bambaye ubusa badoda ibibabi by'imitini biremera ibicucu urumva ko guhweza kw'amaso nibyo ariko rezilita yavuyemo ntabwo babaye nk'Imana babaye disappointed ikinyoma yabashukishaga bahise bakibona ako kanya mu by'ukuri nyine bakimara kurya bagahise bahinduka nk'Imana none babonye ikinyuranyo cy'ibyo bo bari bitse babona ko binabakojeje soni n'agahinda bino bintu birababaje muvandimwe ariko duhereye kuri ra murongo ho ruguru birababaje no kubana Adamu hamwe hano ngo ahereza n'umugabo we
ngo wari kumwe nawe hari uburyo abantu bagira ngo inzoka yasutse ngo eva ngo umugabo ngo yatembereye ngo ariko ngo nkaburiya ngo umugabo ngo abasiga umugore ajyaye ngo Adamu ngo yagize ngo yakoze ikosa ryo gusiga umugore oya bibiri iravuze ngo n'umugabo bari kumwe ahubwo birababaje kumvira umugore wawe kuruta uko wakumvira iki Imana hano biragaragaza ko na Adamu atarakomeje ijambo rya Kristo ry'Imana muri we jambo ry'Imana ntiyari yararizirikanye kuko yakaba yarafashe inshingano yo kuyobora akabwira umugore we ati ibi bintu ushaka gukora ntabwo ariko Imana yagize gute yavuze byarashobora ko n'umugore yari kurya ariko yahereza umugabo umugabo akavuga ati ngiyewe ntabwo nshobora gukora iki icyaha gisa gityo kuko bitakunda ko njya ku giti Imana yavuze cyangwa se akanabuza n'umugore we gusoroma aha rero uyu mugabo Adamu yatakaje inshingano zo kuyobora umugore we n'umuntu Imana yanahaye inshingano umugore akimurimo yatakajije inshingano zo kuyobora kandi arazanira ibibazo isi nk'uko tubibona hepfo kandi ikindi tubonye nuko ibyo bari biteze kubona sibyo bagize gute sibyo babonye babaye disappointed ubwo ni nk'iki se mu Kinyarwanda babaye disappointed nuvuga ngo baratengushywe icyo bari biteze sicyo babonye bibwiraga ko bari buse n'Imana ariko ntibasa n'Imana siri nyine n'Imana dushuka sorry niyo satana dusuka atwereka ko Imana itadukunda ubuzima turimo atwereka ibitekerezo n'inama hari binabakwereka nyine ko uzageraho cyangwa nuca hano urabona success ariko n'ubundi reziriti bimwe n'ingiye birangira rwose atari ko bigenze kubera ko icyubahiro wari wifitemo no kwishyira hejuru kugira ngo use n'Imana sibyo ubona ahubwo ubona ikinyuranyo ukajya hanyuma y'uwo wari bite binumvikana ko mu byukuri icyateye Eva kugomera Imana nuko yashatse kuba nkayo iyo pride yo gushaka kumera nk'Imana bigatuma yumvira iby'umushukanyi ari kumubwira ibyo byatumye ajya hanyuma yaho yaragize gute yarari hanyuma reka twumve noneho judgment y'Imana ngo bumve imirindi y'Uwiteka numva tutakirengagiza kukwirome kwiremera ibicocero ni ikintu gikomeye ngo amaso yabo babonye ko bambaye ubusa badoze bidodeye ibibabi by'imitini biremera ibicocero iki kirumvikana iteka iyo umuntu amaze kubona ko agiye hanyuma yaho yarari aho kugira ngo umutima we hajemo kwihana ahubwo hazamo kwihimbira ibindi binyoma byinshi byo kwisobanura no kuvuga ngo uku kwiremera ibicocero rero bari bashatse kwikiza kuko bamaze kubona ko bapfuye bari bashatse kwikiza kuko bari bamaze kubona ko batandukanye n'ubwiza bw'iki bw'Imana bari bashatse kwiyambika kuko babona batandukanye n'ubwiza bw'Imana kuko babonye bambaye iki ubusa umwambaro bari bambaye wabavuyeho bambara ubusa barangijeho gutegereza ngo wenda uwaba umuremyi wabo aza akemura ikibazo bashaka kwiremera turaza kubona ko rero ibi bintu abantu biremera Imana ntabwo igeze gute ntabwo ibishaka reka tubanze turebe judgment bumva imirindi y'Uwiteka Imana igendagenda muri yangobyi mu mafu ya Nimusi wa mugabo n'umugore we bihisha hagati y'ibiti byo muri iyo ngobyi amaso y'Uwiteka Imana kwihisha iteka ryose umuntu wamaze kugwahora yihisha Imana iyo waguye utakiri mu rukundo rw'Imana utakiri mu bwiza bw'Imana ikikuzamo no kugira gute kwihisha kandi se ntabwo ngo araho sinzi niba ari Dawidi wabivuze niba ari Yobu ngo ni kuzimu nahayo ngo no mu nda y'isi nahayo no mu nyanja no munsi y'inyanja ijisho ryayo rigerayo ubwo inama twatanga hanyuma nyine yo gukora ibyaha cyayo kugwa igisubizo si ukwihisha igisubizo si ukwiremera ibicocero igisubizo si ukwihisha ahubwo ni uguhungira donko njye ku bwanjye wagoma wambaye ubusa kandi ukagumaho akahagusanga kubera yuko kujya n'ubundi ntiwamusanga ahubwo ni uza kugira gute kukureba hanyuma reka dusome hepfo turebe ngo Uwiteka Imana ihamagara uwo mugabo iramubaza iti urihe ati numvise imirindi yawe muri iyo ngobyi ntinyishwa nuko nambaye ubusa ndihisha iramubaza ati ninde wakubwiye ko wambaye ubusa wariye kuri cya giti
nakubuje kuryaho uwo mugabo arayisubisa ati umugore wampaye ngo tubane niwe wampaye ku mbuto z'icyo giti ngira gute batangiye kugira gute kwitana ba mwana akisobanura ngo umugore wampaye icyahari kugihereza ningo kumubwira ngo ubundi yutamuma nta kibazo nari mfite ningo ashaka kuvuguruza imana ngo byari byiza ko nigumira ngenyine kandi imana yo yarabonye ibyiza ari uko imuha umufasha none arashaka kugaragaza ko imana yamuhaye umufasha ibyo yakoze atari byo icyaha kigiye kuba icy'imana n'undi muntu numvise ariko nubwo ntari mbihagaza n'undi muntu wari uri kubivuga ngo bahuguye ngo umukobwa nyine kurangaza abantu ufite uburaya n'iki aravuga ngo ubwiza ngo imana yampaye ngo none se yabumpereye iki ngo niba yarampaye ubwiza ngo yumvaga bizagenda bite urumva stiri nawe nuva ngo stiri ibyaha ari gukora ntashaka ko ububi buba kuri we arashaka gushyira icyaha ku mana na Eva nawe arashaka gushyira icyaha ku mana kuko ari kuvuga ati yutarimo inzoka ntabwo ibi mba nagize gute mba nabikoze